Radiyo umwe uyu munsi turi ku wa gatandatu tariki 21 z'ukwezi kwa cumi umwaka 2021, tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe dukomeza mu za gahunda zacu zo kureba umutekano mu karere, ndetse tunagaruka tunareba ibijyanye n'ubuzima busanzwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, aho umunsi ku munsi tubona ko ibintu bigenda birushaho kuba bibi, tunabona ko birimo kugenda bihinduka, aho tubona ko mu by'ukuri ubuzima mu Rwanda nubwo kugenda biba bibi cyane bitewe n'ubukene, kandi byose bikaba byavuye ku buyobozi cyangwa polisi zitareba umuturage, aho igihugu cyagiye kikigarurwa n'abantu bareba inyungu zabo ubundi bakitekerezaho ubundi bakibagirwa rubanda, ariko byose ukaba babikoze birengagiza ko igihugu ari ikintu kinini cyane, buriya iyo udakoze ku buryo abaturage bose bazamukira icyarimwe byanze kunze ingaruka ziraboneka. Abanyarwanda n'Abanyarwanda kazi, ngira ngo dutangire rwose tureba uko bihagaze mu karere k'imirwano. Aba turavuga mu burasirazuba bwa Congo, aho nk'uko Kagame yabyivugiye ndetse na chef d'état major wiwe Mubarak Muganga, ko intambara zazikorera muri Congo, ko bafite igihugu gitoya rwose ngo batazarwanira mu Rwanda, kubera ko bafite amateleviziyo menshi n'amaradiyo menshi yabagwira akameneka. Ariyo mpamvu rero intambara bayimuriye hariya. Tukaba twaje no kuza kubona ko muri UN naho ibintu bitoroshye, aho Amerika ikomeje gusaba Kagame na RDF kuva muri Congo, ibintu ubundi bajyaga baca ku ruhande bakavuga ngo u Rwanda ruhagarike gufasha mu 2023, ariko noneho muri UN Amerika ikabitora ikavuga iti Kagame na RDF mu Rwanda niruvane ingabo zarwo muri Congo. Biro birimo birerekana ko iyo ibintu bigeze amazi yarenze inkombe hagati aho ngaho, kandi tukiri naho ngaho nk'uko chef d'état major wa Congo Tshibwe yagize ati, dufite divizio 15 zigomba kuza mu karere k'imirwano kurwana na RDF. Ibyo bikaba byatangiye nka guhumbya twakomeje kubona ko ama special forces ingabo zirimo kuva impande n'impande mu bigo bya gisirikare bya Congo, aho barangije amatugurwa pe bagana mu karere k'imirwano, abenshi batangiye kugera za masisi ndetse na hafi ya za bucuruhari. Ibi ngibi bikaba birimo bigaragara ko rwose intambara yo iri hafi cyane. Ukaba tuze kureba na none ku myiteguro, aho twabonye ko umukuru w'igihugu cya Congo ubita Fachi bita Felix Tshilombo yatumije inama ikomeye cyane y'abajenerali, aho yababwiye ati mwongeye inyuma ubundi intsinzi nzayibazanira. Iki ngiki akaba ari ikintu ubona ko kitegura cyangwa kigaragaza ko intambara yaba iri hafi gutangira. Abantu bakaba bibaza rero bati ese ibintu Fachi yavuze bimeze gute, bizagenda gute? Ariko tukaba dutekereza ko uko bizagenda kose intambara ari inevitable rwose. Turimo tubona twese ko iminsi iri imbere, ibyumweru biri imbere, hari intambara, kandi bigaragara ko Kagame na RDF bahisemo guteza intambara, kandi bikaba bigaragara ko ari intambara izagira ingaruka zikomeye cyane mu karere. Abanyarwandakazi rero ibi ntabwo ari ibintu byo kuvuga, biranabara cyane kubona kuba ndi umunyarwanda mvuga ku izi ntambara za Kagame, aho tutangiye kuvuga ko Kagame na Hitler ntaho bataniye, kubera ko Hitler ateye Uburusiya, Kagame atera Congo, bose ni uduhugu dutoya dutera ibihugu by'ibijeya. Bikaba bigaragara ko kandi Hitler atera Uburusiya nawe ashaka kugira ngo abwigarurire, Kagame nawe atera Congo ashaka kwigarurira. Bumva ko mu by'ukuri haba abavuga ko Kagame ari Hitler wo mu kinyejana cya 21 ntacyo baba bibeshyeho, kuko bahuje story. Intambara za Hitler zahitanye abantu benshi cyane,
intambara za Kagame zahitanye abantu benshi, bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri igihugu cyacu kigiye kwinjira mu bikomeye cyane. Mu kanya tukaba tuza tureba noneho uko ibintu mu by'ukuri bihagaze. Faci ahamagaye inama y'i Kinshasa irimo abajenerali mu musangiro bagiranye, abwira ati mwirinde kugambanira igihugu kandi mujye inyuma, intsinzi nzayibazanira. Faci yizeye iki? Yaba yarangije kurunguruka Kagame se agasanga ntacyo yibitseho, cyangwa hari ibindi, hari inkoni zikomeye yaba arashopinze yaraguriye Kagame na RDF, akaba avuga ati nkize ku munzani abagabo nzabakubita nta kibazo. Ubundi tumenyereye ko abasirikare bakagombye kubwira perezida bati tugirire icyizere, intsinzi tuzayikuzanira. None perezida niba urimo kubwira abasirikare bakuru ati mungirire icyizere mungire inyuma nzabazanira intsinzi, iki bintu nta kuntu bitatera Kagame ubwoba, kubera ko hari icyo bihishe byinshi cyane. Hagati aho tukaba twabonye umuntu Faci yakoze ibintu bidasanzwe. Hari umugabo muzi wigeze gufungwa bamuziza ko ari mu bagize uruhare mu iyicwa rya Muzehe Laurent Desire Kabila, bakaba bari bamukatiye igihano cy'urupfu ariko kiza kuvamo icya burundu. Ako Faci Felix, Perezida Felix aza kumugirira imbabazi, akaba yagize gutyo akamugarura mu gisirikare, ndetse agahita amuha n'umwanya wo kuyobora akarere ka gisirikare ka 22, akaba yahise anamuzamura mu ipeti kuko bamufunze ari ku ipeti rya koloneli, ariko bakaba bamuha ipeti rya major general, general de brigade, bamuhaye general de brigade. Ibintu bikaba abantu babishimye cyane, bigaragara ko umuntu bita Faci yaje kwisobanura ko abantu bagambaniye Laurent Désiré Kabila ari umuntu bita Museveni na Kagame, byo ntawe utabizi. Ibihugu bituranye byagambaniye byicishije uriya mugabo n'Abanyamerika bari barimo, birumvikana. Facara amakuru yabonye rero yatumye ababarira uriya Eddy Kapende, ubu bigaragara ko yabonye ko yarenganaga mu by'ukuri, akaba yarafunzwe na Kabila, uyu muhungu wa Kabila, akaba mu by'ukuri Facara aje kubona ko yarenganye, kuko ngo abamwisha ahubwo bo barafunguwe hasigaramo innocent. Akaba rero ikintu mu bakongomani bakunze kubona Faci agaruye Eddy Kapende, ariko mu by'ukuri urabona kavuga bati ni ukudoda umunwa waba Joseph Kabila na bariya bakatumbi bari, ndetse n'uriya Numbi, General Numbi bari batangiye kuva mu muri cyane, kuba rero umuntu bita Faci azamuye iriya karita ni ugucecekesha bariya abantu bose mu by'ukuri, kuba ahise amugurura mu gisirikare agahita amuzamura mu mapeti, ndetse agahita amuha n'umwanya wo kuyobora akarere k'imirwa, akarere ka gisirikare. Biriya bishatse ni muri politiki, ni ikarita ikomeye cyane kandi ni apui ikomeye cyane, ni no gucecekesha bariya abantu basa n'abarwanya Felix. Ubona ko umuntu bita Faci ikarita ze arazifite arazigendana, aho abonye hagiye kuba weakness ahita akubitamo inkingi ikomeye cyane, agasibiranya bagakora ku buryo rwose nta hantu wamenera. Ibyo bikaba bikomeza kugaragara cyane, aho ko twamo tubivuga tuti maze kubabwira ni minisitiri chef d'etat major wa Congo Tshiwewe, Christian Tshiwewe yagize gutya akabwira abandi basirikare ati igihe kirageze ko tujya gukubita bari abagabo ba Kagame, ati ubu dufite division 15 zigomba kujya mu mirongo y'urugamba, ubundi tugakubita umwanzi. Hagati rero n'abazalendo barimo barava impanda n'imihanda mu maprovinsi atandukanye, aho bose barimo kwiyandikisha bashaka kuza kurwana iyi ntambara rwose, barimo kuva muri za kwaita, muri za kwateri, za rubumbashi, za muri Nord-Kivu yose, barimo bose bavuga bati tugomba kuzaba turi ku rugamba kugira ngo rwose iyo ntsinzi tuzayibone nk'abakongomani. Ibyo turimo byigaragaza cyane, aho turimo tubona ko mu by'ukuri wa mugani turimo tubibaza tuti bizagenda gute, niba abazalendo barashoboye kwirukana M23 mu mapozi yo cyangwa mu mavilaje arenga 30 nangahe, bakaba basigaranye gusa grupoma ya Tongo na Bwiza na ni Tongo na Bwiza urebye, ahandi
barimo baracunga amarima. Nuwo kibazo uti niba bazindo barabikoze nta ndege zirimo nta bifaa birimo nta ki none akagiye kuba akaba ko hagiye kuza ibyo bifaru byose hagiye kuza ibyo n'abasirikare benshi cyane kandi kabuhariwe bizarangirira hehe bizagenda gute ese Kagame yaba agiye nawe guhita yambuka ibi nabyo tuzabireba bazategereza se bamwinjirane ibi nabyo tuzabireba ibi byose ni bigaragaza ko mu by'ukuri ya ntambara bavuze rubuza ndaye Mubaraka ati ngiye rwose ntambara zishize bansezerera ngizo rero izo bifuje bazigezeho babigezeho ariko ikibazo nuko bagiye kwicisha abanyarwanda kuko izi ntambara utazi intambara z'ibihugu arazisukira kubera ko utangiza intambara ariko ntabwo umenye kuzarangira Kagame yatangije intambara na Felix ariko ntabwo yigeze atekereza ko mu nzira azahura na Bazalendo bakamubwira bati barakubeshye kibazo rero niba za special forces ziba zahagaritswe na Bazalendo special forces za Congo nizinjamo bizagenda gute ibyo byose biragaragara ko mu by'ukuri intambara ikomeye cyane kandi uretse kwirengagiza n'abagabo ba Kigali ntabwo bari tayari uretse kwiyahura kandi koko ni mu gihe mu ntangiriro z'izi ntambara bita Felix yambwiye ati Bwana Kagame rwose wigize igitangaza ariko se ati fuwasi gutera Kongo ugiye kwiyahura ejo bundi nongera bisubiramo i Buruseli ati Kagame nakomeje muri izi ntambara azicuza impamvu yavutse ibyo byose tukaba turimo tubireba uko birimo biza bimeze n'utwaga ko no mu gihugu tukareba ukuntu ibintu bimeze mu gihe akongomani arimo kwisunganya rwose ngo bakore aso cyangwa bakore ofansive ya nyuma yo gutsinda ingabo za Kagame mu Rwanda ho inzara yavuze ubuhuha ibibazo biri hose babandanyije gusenyera abantu muri za hariya za Kinyinya zahe hose barimo barasenyera abantu inzara iravuza ubuhuha abantu imikorere nta irimo kugaragara twageze gutya tubona ngo yohereje indege ngo n'ibiribwa muri Gaza muri Palestine ariko mu by'ukuri amakuru dukomeje kubona ni uko Kagame ashobora kuba yaguye umutego wa Qatar atari atashoboraga gupakira ibiryo ngo bibe bijyana ariko bakaba babwiye Perezida Kagame muri kwa gukunda amafaranga no gushakira ibiraka indege ze akaba rwose yatanguranwe akajya hariya iriya ntambara rero irimo politiki ndende cyane Kagame nkeka ko we n'abanyayisraheli barangije gukora divorce kubera ko ngira ngo ageze umujinya kubera ko mwabonye ko hari divisiyo imwe yari imitozwa n'abanyayisraheli yariho havuyemo uriya ba Mudahusha bashobora kuba aribo bazengereje bariya bagabo ba Kigali ukabona ko mu by'ukuri ikintu cyatumye akora iriya geste ibyo ari byose azabyicuza kubera yuko ndabizi ko harimo politiki ndende cyane aho kataye itagombaga kujya Kagame we yagiye rero hari icyo bishatse kuvuga kandi mukurikire muzareba icyo bizavamo ibi byose bikaba bigaragara kubera kwibaza uti umugabo asiga iwe abantu bashonje ariko akajya kugaburira abandi reka tuvuge ko ari Katari wenda yaguze ayo mata y'inyange n'ibiki byose batwayeyo kugira ngo n'iyo nyange ibone ikiraka ariko rero nubwo yahuze kubera ko kiriya ni ikiraka kirimo ibindi bindi bizanje zindi zitandukanye kuko izi ntambara za muri Palestina na Israel ni intambara zirimo politiki mu rwego rwo hejuru cyane kubera ugize imibare mikeya rero nk'iriya Kagame yakoze ntabwo nzi ko bizamugwa amahoro kubera ko harimo ibindi bintu byihishe inyuma tubara kuba twabonye za Egypte ejo zitwara biriya bintu cyangwa se za Qatar ariko niba bohereje za ndege ya ndege ya Rwanda Air urumva ko mu by'ukuri ni ugukunda amafaranga cyangwa agashukika akaba yabikoze ariko mu by'ukuri hazaba ingaruka byo turabizi mu Rwanda rero ibintu bikomeje guhinduka mwabonye ko abantu bahinduka mu myanya mu bita Claver Gatete nyuma yaho Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Congo Rutundura Christophe Rutundura amukarangiye imbere ya perezida uyoboye akanama ka Security Council aho rwose Rutundura yabwiye mu bita Gatete ati nta makuru ufite hari n'ibyo utazi ati u Rwanda mwarambiranye bababaza amakosa yanyu ngo jenoside babaza ibyo mudashaka ngo jenoside ati iyo ndirimbo yanyu yarashaje icyakurikiyeho ni uko mwabonye ko umuntu bita Gatete Claver yasimbujwe ku mwanya wa
ambasaderi muri ONU. Ese arataha cyangwa arafatiye ubuhungiro? Ibyo tuzabimenya, tuzaba tubireba. Ariko ikigaragara cyo ni uko Kongo ikomeje gukubitira ahakoropye Mukadei diplomasi mensonge ya Kagame na FPR. Ariko koko mu by'ukuri urebye ukuntu Tumbura yamukubitiye imbere hariya muri UN muri Security Council, niho bavuze ati Rwanda nta diplomasi birabaje gusubira. Urebye uravuga uti muri abana bato kuko mwana basigaye baba kunenga mu byondo nk'abana bato cyane. Ukabona ko mu by'ukuri rero ibintu bitoroshye, ibibazo birakomeye, abanyarwanda nabo basa n'abarimo kwijujuta. Ariko ibi byose Kagame ashobora kuba aribeshye ku banyarwanda, nkeka ko hari umunsi azababona, kandi icyo gihe kiri kugera, ntabwo ari kera, ntabwo ari kure. Arindire gatoya. Ikigaragara cyo barimo kuvuga ngo bazarwana kugeza ku wa nyuma, ariko n'ibibazo biri mu kiriya gihugu ubwabyo byonyine bizakirangiriza. Bikabibaje rero mara abagabo banze kuganira n'abantu muri opozisiyo ngo turebe uburyo igihugu cyayoborwa, igihugu cyava mu mage, bariyangira. None mukabona ko mwene Rutagambwa igihugu rwose agiye kugishyira mu kangaratete yo kukinjiza mu ntambara, azi neza ko azayitsindwa kandi azicisha Abanyarwanda. Ibi byose akaba ari ibintu dukomeza kureba tureba, aho kugira ngo bafate umwanya wo kuzamura ireme ubuhinzi, bakiri iyo nzara we yemvestisa mu ntambara, aho kugira ngo akemure ibibazo by'uburezi n'ubuvuzi, yinvestisa mu mamiliyari mu ntambara. Ariko ibi byose ukabona ko byose bigiye kuba imfabusa, kubera ko igihugu cya Kongo cyose ubu cyahindutse wazalendo. Me mwabonye ko na ba minisitiri bose muri conference de presse bavuga bati turi bazalendo bakuru, bazalendo ubundi ni umupatriote, kuvuga ko umukongomani wese ushaka ko igihugu cye kibohorwa ni muzalendo. Ibyo bigaragara, ibi nabivuze kuva kera cyane, ko Kagame ino ntambara atazayitsinda. Nabonaga stile faci arimo kurwana ino ntambara byarigaragazaga cyane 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 ko yabanje kwantama guerre diplomatique. Nayibonaga, ndavuga umugabo ni umuhanga rwose, twakurikiranye izi ntambara agiye azimena, guerre diplomatique, guerre médiatique, ndetse no ku rugamba uko byari bimeze, na guerre économique. Twarabirebaga biriya byose, twarabisobanuye Abanyarwanda. Nkeka ko muzitwaza ikindi, radiyo ubumwe ntacyo itakoze kugira ngo tubasobanurire uko ibintu byari bimeze, ariko mukamubona ko byose birangiye nk'uko twabibabwiye, ntacyo twibeshyeho na kimwe. Kandi ibyo bajya bavuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe, abagabo ba Kigali bo bashyize imbere ikinyoma, bashyira imbere ikintu cya munyangire. Ariko mu by'ukuri ibyo twababwiraga ni uko batabyumvaga. Ariko nkeka ko naba narabonye umwanya uhagije, radiyo umwe yabonye umwanya uhagije wo kubasobanurira ibyo Kagame na bakabe bapangaga, ko ari map. Muribuka mu mezi 12 ashize mbabwira nti map ya Kagame ku rugamba rwa Kongo yaguye mu mazi ntisomeka, intambara ntibazayitsinda. Bwaracyeberaho. Nababwiye ko izaba Vietnam ya kabiri, bwaracyeye biraba the whole country, igihugu cyose cyabaye bazalendo ku rugamba. Barimo barakubita ba bahungu njye mbabwira bambike imyenda yitekisirwa, nayo mbivuga ntimubyemere, narabyiboneye. Special Forces arakubitwa na bazalendo. Aha ngaha rero bikwereka ko mu by'ukuri ino ntambara tugiye kujyamo turabizi ko itazasiga amahoro umuntu bita General Paul Kagame. Mwongere musubire inyuma mu biganiro byose, amezi 14 ashize nabwiraga nti buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishali, yayitsindwa agapfukama agasaba imbabazi uwo yateye. Nkeka ko Kagame aramutse afite abajyanama ariyo nzira yonyine yanyuramo gusova igihugu, sino bizakurikiraho nyirako bizaba bibi. Ariyo mpamvu mvuga ngo njye sinkireba Kagame, kuko ikibazo n'abamukikije n'aba bose bamushyigikiye bacecetse babona ikibi cyiza, bacecetse intambara imiza, kandi hari inzira yagombye gukemurirwamo. Muri opozisiyo twakomeje kumwereka inzira, twakomeje kumwereka icyatumye ikibazo gikemuka nta kindi, kuko izi ntambara zo muri Kongo zose zishingiye ikibazo kiri i Kigali. Akamashobora kuba
yanangira ategereje ibimenyetso bya nyuma, wenda nabona bombe iguye i Kigali nibwo azamenya ko ibintu bikomeye, nemwe na bariya bantu bari be bose nibyo nkeka, ariko twe tukaba tubibona ko ibizaba twe turabizi turimo turayibona, bashobora kuba bafite icyo yishingikirije simbizi, ariko mu bitafaci ahantu yavuze ati basirikare bajenerali mwongi inyuma hatazagira umuntu ugambanira igihugu nzabazanira intsinzi. Iki kintu kirakomeye. Faci yarangije kurunguruka Kagame avuga ati uyu mugabo nubwo yigize emfezeri dogera ariko nzamwereka yuko nanjye ndi Dawidi, nzamwereka ko ndi Dawidi kandi nzamukubita kandi azava ku izima. Niyo nkunda kubabwira rero Abanyarwanda Banyarwandakazi, ibihe birakomeye kandi mugumye gutekereza, abo bose mwe dushimira, abo bose bagumya kwamagana izi ntambara, abo bose bagumya kubitekerezaho, kandi n'abo b'imbere mu gihugu turabizi ko harimo habura imbarutso. Kagame na FPR hari igihe azabona Abanyarwanda batekerezaga ko bacecetse kutari uguceceka. Ibi byose ukabona ko biterwe na policies cyangwa biterwe na politike y'ubushwanye n'amahanga ya Paul Kagame, ndetse tukaba twagize ishyano tukagira abajenerali b'abanyabwoba b'abakabadi, tukagira abakoloneli b'abanyabwoba b'abakabadi, amajoro n'abakapitini b'abanyabwoba b'abakabadi binjije igihugu mu ntambara. Ariko ibi byose nkunze kuvuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ntore ntore kazi ugumye muceceka, ariko icyo nzi cy'umunsi amabombe yatangiye ku Kigali muzavuga. Ibyo byose ndavuga ngo mufitanye urubanza n'Abanyarwanda. Murakoze rero nk'uko bisanzwe, nabasezeranyije ko tuzadukora ibiganiro bigufiya kubera ko amakuru yo mu karere arimo aza umunsi ku munsi. Tuzadukora ibiganiro bigufiya kugira ngo dushobore gukavarenga ibiba bigezweho. Murabizi ko tuba tubifatanya n'akandi kazi, ariko igihe dufite igihe cyangwa hari amakuru ntabwo tujya tubibira umwanya. Murakoze rero kuri Radio Umwe turabakunda. Muri kumwe nanjye François mutuye mu ku buyobozi bwa Radio Umwe na butaha.